kubera iki iki kinyejana aricyo gifite abagabo bagira emosiyo cyane? Kubera iki iki kinyejana aricyo uzabona umugabo arira? Mu gihe njyewe ku myaka yanjye ntabwo nigeze mbona papa cyangwa se basogokuru n'umunsi n'umwe arira, cyangwa se n'umunsi n'umwe mbone ngo papa ngo yagize umunsi nyine ngo yagize uburakari bukabije ngo aratomboka cyane. Nabonaga igihe cyose ari karume. Muzi impamvu abasore b'urubyiruko muri iki kinyejana aribwo tugenda tuba abanyantege nkeya? Impamvu n'abagore dufite. Yes, abagore nibo bari kugenda bica abana b'abahungu. Reka nongere nkibabwire neza, nkivuge neza. Impamvu abana b'abahungu bagenda baba abanyantege nkeya muri iki kinyejana ni ukubera ko akenshi abana b'abahungu basigaye bakurira muri single families, ugasanga yarezwe na mama we gusa, ntago yigeze abona papa we. I'm sorry brothers, niba uri kundeba utararezwe na papa wawe, I'm sorry, menya ko ufite ikibazo. Nubwo amakosa atarayawe, ariko you know what bro, ikintu gihari, ugomba kwemera ko ufite ikibazo. Nawe wa mukobwa we, niba utararezwe na papa wawe, menya ko ufite ikibazo. Nubwo amakosa atarayawe, reka mbibasobanurire neza. Ni ukuvuga ngo ni ikibazo dufite cya daddy issues. Nk'urugero, umwana w'umukobwa arezwe na single mothers, ntabwo yarebye nyina uburyo nyina avugisha umugabo we, uburyo amufata neza, uburyo amuzanira ibiryo ku meza. Uri kubyumva? Uwo mwana w'umukobwa azamenya gute uburyo umugabo bamufata, uburyo umugabo bamwakira mu rugo rwe? Kizaba ikibazo. Haya, none tujye ku bana b'abahungu. Ba mama bacu baradukunda cyane pe, njyewe ntago mba blaming, kubera ko baba bagerageje kuduha ibyo bashoboye byose, badufata neza uko bashoboye kose, ariko nyamara urwo rukundo baduhereza rwose nirwo rutugira abasore b'abanyantege nke, nirwo rutugira abagabo b'abanyantege nkeya kuri iyi si. Kubera ko umugore ntagashobora kurema umugabo, bisaba umugabo kurema undi mugabo, cyangwa se gutraining umusore, umwana w'umuhungu, kugira ngo azabemo umugabo, ntabwo ari umugore ubikora. Iki nicyo kibazo dufite aka kanya. Hari n'abadamu, hari n'ababyeyi batabizi ko, abagore batabizi ko umwana w'umuhungu ntagarerwa na nyina, arerwa na se. Kuvuga ngo ise wenyine ntushobora gutraininga uyu mwana w'umuhungu akamugiramo umugabo w'ejo hazaza, kubera ko abana aba bana iyo bakuranye na mama wabo, abana bamanipira ba nyina, ntabwo bagira discipline. Umwana, reka mbahe nk'urugero, iyo umwana muzabirebe neza, umugore ufite umwana wari we wese, iyo umwana aguye hasi, mama we ikintu cyonyine ahita akora, ahita azo, umwana wanjye araguye, pore, waguye hano, pore. Nuko nguko nyina afata umwana. Umwana yarira, mama manjaga indazi mu isoko. Umwana mwaba muri ku isoko aka, mapapa, mama manjaga indazi, Nyina agomba gushaka iyo ndazi.
agomba gushaka uburyo bwese agomba kwigura kubera ko amarira y'umwana ntago ari buyakire. Ariko reba itandukaniro, umwana yaguye hasi ari kumwe na papa we, ikintu cya mbere abwira umwana, ikintu cya mbere papa we abwira umwana, kubera ko uguye hasi ntago wari ufite amaso, haguruka saceceka reka kwiriza. Uri kubyumva itandukaniro? Iyo umwana aje ari kwiriza ngo papa nyine gushaka kureba ati ise, umwana aravuga uri kurizwa niki? Shut the fuck up, ceceka uvuge nkumve neza. Muri kubyumva? Bishatse kuvuga ngo ise umugabo yari mu rugo rwe cyangwa se umugabo yari hamwe n'umwana, amutraininga kuba tough, amutraininga kumugabanyisha, kumugabanya amarangamutima kugira ngo ntajya reactinga nk'umugore. Ni ukuvuga ngo umugore rero wareza abana, umwana w'umuhungu, icyakora amushyiramo ibya kigore. Icyo kintu mucyumve neza, brothers sisters. Ni ukuvuga ngo brothers, niba wararezwe na mama wawe, wararezwe uri mama wawe yarakureze wenyine utaragize amahirwe yo kujya kuri banko bawe, kwa muzehe wawe, somehow brother ufite ikibazo, ugomba no kucyemera kugira ngo ugikire. Nubwo amakosa, nubwo navuze ati ntago amakosa barayawa, ariko ufite ufite ikibazo, ni izina ry'Imana. Uzitegereze neza uzasanga ufite n'amarangamutima. Ugira akantu k'akamarangamutima, ugira nyine urakara cyane, utomboka cyane, nyine wihuta gufata imyanzuro, uzisuzuma uzasanga ufite akabazo. Kubera iki? Kubera kuri nyoko. Ubundi wifitemo ubugore bwinshi cyane. Ya! Ni ukuvuga ngo biroroshye umwana w'umuhungu warezwe na nyina cyane, nyina amushyiramo ubugore, amushyiramo ubwa nyina cyane, umwana yakura kugeza ku myaka 18 akaba ameze neza neza nka nyina, gutekereza, kuvuga, amarangamutima, udushyari. Niba nyina adakunda abaturanyi, ubwo uyu mwana nawe agomba guhita yanga abo, agomba guhita atangira kwanga abaturanyi. Ni ukuvuga ngo ubundi urebye neza, we na nyina mamuri photocopy brother, ntabwo ari byo kukubeshya. Ubundi wowe na nyoko muba mumeze kimwe iyo ari wowe wakureze papa watarahari. Ya! That's why umusore wese uri kureba iyi video uri umunyamugisha. Niba ukiri imyaka, niba ugize imyaka 18, ugomba gushaka uburyo bwa aribwo bwose ugomba guhunga mama wawe. Kunda mama wawe, mwubahe, mutega amatwi, ariko ntabwo ukwiriye kumvira mama wawe bro iyo ugeze ku myaka 18. Kubera ko nukomeza kumwumvira azagupompamo n'ubundi ubugore muri wowe, kandi uri umwana w'umuhungu. Icyo kintu kiri kumvikana neza. Ariko ni ukuvuga ngo ba mama banyu bacu nta kindi nabo bazi nyine atari ukugushyiramo nyine, atari ukukwishyiramo, atari ukuguha ibyo afite, kandi ibyo afite ni ibya kigore, agushyiramo ibya kigore. Icyo kintu kiri kumvikana, brother and sisters. That's why brother ugomba kuba careful niba uri kumwe na mama wawe. Niba ukiri imyaka 18 uri hafi ya mama wawe, gerageza ujye kure cyane ya mama wawe, niba papa wataba hafi aho ngaho. Ya! Ugomba gusha nyine, ubwo ikintu gihari, mama we ntago ari amakosa, ntago araye, birumvikana. Ndetse na papa wawe n'amakosa ntago araye, nabyo byumvikane. Kubera ko maybe mama papa wawe yanze mama we, kubera ko mama wawe nyine ntago ashobotse. Icyo cyo niko kuri, mama we ntago ashobotse, niyo mpamvu bamusize. So nawe rero ugomba kumubabarira. Kugitse umugabo arakenewe muri izi ngo, muri uru rugo, mu rugo, mu rugo, mu buzima bw'umwana. Uko abakobwa, abagore batekereza ko bashobora kurera abana umugabo adahari, bullshit.
niba abana mudashaka ko abana banyu abana banyu bananirana, niba mudashaka ko dukomeza tukuzuza mu buroko abana b'abahungu abana b'abakobwa, mugomba kwemera abana banyu. Ntimube selfish mwabagore mwe, ntimube selfish abana banyu mukabagereza base kabone, nubwo base nabo baba barabatajya. Uko wabifixinga kose, ed umuhe anko we cyangwa se umujyane kwa soko kwa sekuru, somehow agire father figure mu buzima bwe. Naho bitari ibyo, wa mugore we abana bawe ntabwo bazabamo abantu bazima bejo hazaza. Niyo wakwitwa ngo bavamo, baba bafite behavior nk'iz'abagore. Icyo kintu nizere ko cyumvikana. So anyway, iyi video I hope navuze byinshi, ariko nicyo kintu nashakaga kubabwira uyu munsi. Peace and love, one love, I salute you.